Mwongeye kwirirwa neza, ikaze kuri YouTube channel yacu, Amategeko y'umuhanda Traffic Rules. Niba ari ubwa mbere, kanda subscribe, ukore share na like kugira ngo ntucikwe n'isomo na rimwe mu yo tubagezaho ya buri munsi. Uyu mwanya rero twabateguriye isomo ryerekeye feri. Tugiye kubagezaho isomo ryerekeye feri. Feri zirimo amoko atatu. Hari feri y'urugendo, feri y'ubutabazi na feri yo guhagarara umwanya munini. Feri y'urugendo bivuga iki rero? Feri y'urugendo bivuga uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende buhoro cyangwa gihagarare, yaba ahazamuka cyangwa se ahamanuka. Ubwo buryo bukoreshwa n'umuyobozi yicaye ku ntebe ye. Mbese ni ukuvuga ngo niba twese nzi ko twagiye mu modoka, ni iriya feri umuyobozi agenda akandagira, ayikoresha ku kirenge cy'iburyo. Feri y'ubutabazi. Feri y'ubutabazi bivuga uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende buhoro cyangwa gihagarare igihe feri y'urugendo idakora neza. Igihe feri y'urugendo idakora neza. Ni ukuvuga ngo imodoka zose ntabwo zigira iriya feri y'ubutabazi. Ahubwo feri y'ubutabazi iba kuri zino modoka nini zikoresha imyuka. Twese tuzi twumva hoho. Bino bimodoka binini bikunda kuba bisa n'umutuku. Uzumve nikigera ahantu hamanuka gipakiye, uzumva kimeze nk'ikiri gupfuna. Niwumva kimeze nk'ikiri gupfuna rero, kiriya gihe abakoresheje feri y'ubutabazi, ariyo twita moteri, feri ya moteri. Iyo niyo bita feri y'ubutabazi. Hakaza feri yo guhagarara umwanya munini. Feri yo guhagarara umwanya munini bivuga uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigume hamwe, yaba remoroki igume hamwe mu gihe itagifatanye n'ikinyabiziga kiyikurura, igihe umuyobozi atakirimo. Ni ukuvuga ngo ni feri iyo twita feriyamu. Ni ukuvuga ngo iriya feriyamu uyishyiramo kugira ngo ikinyabiziga kigume hamwe mu gihe wowe muyobozi w'ikinyabiziga utakirimo. Iyo niyo twita feri yo guhagarara umwanya munini. Ni ukuvuga ngo rero hari n'ibinyabiziga bitagomba kugira feri, bitari ngombwa ko bigira feri. Hari utumodoka tw'abana, utumodoka tw'ibimuga n'utunyabiziga tw'abamugaye. Si ngombwa ko tugira feri. Ibyuma rero byose bituma feri ifata neza bifunze kuri buri kinyabiziga bigomba kuba bikora kimwe. Ni ukuvuga ngo niba wenda ufashe feri, ni byiza ko ifatira rimwe. Ibiziga by'imbere n'iby'inyuma byose bigafatira rimwe. Bigomba gufatira rimwe. Niba rero ufashe feri ukumva feri ziri gufata uruhande rumwe, icyo gihe ikinyabiziga cyawe ntikiba gifite feri zizewe. Niyo mpamvu rero bigomba kuba bikora kimwe. Bigomba kuba bikora kimwe. Ni ukuvuga ngo nk'izi kamyo ku modoka zikururana, buriya iyo kiriya gikururwa, iyo kiramutse kirekuranye n'ikinyabiziga kigikurura, bigomba kuba bikozwe ku buryo kigomba guhita gihagarara. Kigomba guhita gihagarara kitabanje gutemba ngo kibe cyagira ibyo cyangiza. Ni ukuvuga ngo kigomba guhita gihagarara bitabanje ko abantu baza kugihagarika ko cyarekuranye n'ikinyabiziga kiyikurura. Iyo niyo twita feri y'urukomatane. Ku binyabiziga bikururana, feri yabyo igomba kuba ari urukomatane.
iba igomba kujya gufata no kuri remoroki ikuruye. Hari remoroki rero zitari ngombwa kugira feri y'urugendo. Ni remoroki zitarengeje 1/2 cy'uburemere bw'ibinyabiziga biyikurura, habariwemo n'ibiro by'umuyobozi utwaye icyo kinyabiziga. Izo remoroki si ngombwa kugira feri y'urugendo. Murakoze, mugire umugoroba mwiza, tuzakomeza n'irindi somo ejo.